Idibia aka imbeba y'umujyi wa Rwanda brother. wagwana Umeze fresh? Fresh kabisa nkuko ubibona. Ndabona waharaye. Naharaye man nazindukiye. Turi rero kuri Kivu Intare Arena, inyubako nziza barimo kubona kuri background inyuma. Akaba ari inzi imyidagaduro igiye no kuberamo n'ubundi igikorwa cya Rubavu Music Award Season 2. Ubushize wari uhari n'ubundi twari hano nk'aya masaha turi muri Season 1. Ni iki ubona gitandukanye? Itandukana ry'umwaka ushize n'uyu mwaka ni irihe mu magambo make Idibia? Igitandukanye ubushize hari ku rwego rw'akarere, hari meya nk'umuntu nyine kuri akarere, hanyuma kuri uyu munsi wo dufite ku rwego rw'igihugu hari ukuriye urubyiruko ariwe Minisitiri utuma twishima. So urumva rero iyo ni intambwe ya mbere. Indi ya kabiri ari itangazamakuru ku rwego rw'igihugu nka za KC2, RBA zirahari, abantu babigize ibyabo, natwe abakorera kuri YouTube, TikTok, Instagram, Twitch n'ahandi turahari benshi. Of course. Yego. So ni ukuvuga ngo ubu ikintu tugiye gukora, tugiye kuganira ariko noneho umbwire ku kintu ubona iyi Music Award igiye gufasha abahanzi bijyanye no ku mwaka ushize byagenze nuko byatumye uyu mwaka abahanzi bakora. Urabona noneho kuri iyi nshuro ubwo tuzadutegura no kujya muri Season 3 bizaba bimeze bite bijyanye nuko warebye Season 1 na Season 2? Yego. Icyo kibazo Jarudi igihe nakibazaga Freddy nawe ni gutya kinshubije ubwo ngiye kumukopera. Kuvuga ngo iyi award ikintu cya mbere ifasha abahanzi ni ukumenyekana, kuzamura platform zabo. Nimvuga ngo platform zabo ntago ngiye Jarudi ndaza gushaka ngo nkoresha ikiganiro cyangwa se dukora ikiganiro, ariko hano muri Music Award urabona ibitangazamakuru hano inyuma yose ni byo gusa, sibyo? Yego. Abantu baba babyizihiwe, baba bazanye n'inshuti zabo, imiryango. Ni umwanya mwiza wo kwigaragaza, ni umwanya mwiza wo kwerekana, ni umwanya mwiza kuri wa muntu ufite iyo platform ushaka ko itera imbere, sibyo? Kuvuga ngo niba uri umuhanzi hano nyine nibwo buryo bwiza bwo kwerekana, cyane cyane uri mu karere ka Rubavu. Hanyuma Idibia ku byiciro birimo hano bigiye bitandukanye, icyiciro cy'umuhanzi w'umuraperi w'umwaka ari nacyo cyiciro abantu benshi bafitiye amatsiko, ubona kiri very tight, kiri strong. Wowe ku bwawe bijyanye uba mu muziki, bijyanye n'uko abahanzi bakoze, ubona umuraperi ukwiye kuba umwaka we mu mboni zawe ari inde bijyanye n'uko bakoze? Mu baraperi ngiye ntekereza ko umuraperi muri icyo cyiciro ngiye yaba Phil Pose. Ndaguhereza impamvu ebyiri. Iya mbere ni uko uriya musore yabashije kuva muri ba baraperi twavugaga ngo abaraperi ntabwo bashobotse bimeze gutya na gutya, ashinga studio ye record, urukumva afasha n'abandi. Ikindi cya kabiri ni umuntu njya kubona nkabona asohoye indirimbo utatekereza ko abaraperi bakunda gusohora, n'indirimbo zijyanye no kwibuka nk'ibyo. Donc muri angle zose akorayo. So urukumva agahamagara n'abaraperi bagenzi. Tunavuga ngo muri make bijyanye nuko ari umuhanzi wubatse studio ifasha n'abandi bahanzi, bijyanye nuko ari umuhanzi wakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye n'amavideo yazo meza, n'abandi basigaye birefera baje gukora amavideo. Nibanga nk'ibiyo rwose uramubona yatwaye igikombe. Reka ndabona Kanyota na Kendo n'aba T-Blaze Broski barimo kugira hano, reka nabo tubashe kubafata akantu gato tuganire nabo tuze gusubira.